Uyu munsi reka turebe insigamigani ivuga ngo arishyura inka ya Nyangara. Uyu mugani bawuca iyo babonye umwana cyangwa se umugore urizwa n'ubusa akanga guhora, nibwo bavuga ngo arishyura inka ya Nyangara, wakomotse kuri Nyangara w'Ikibirizi mu Mayaga n'abana bo mu Mutende mu Nduga, ahahinga umwaka w'1700. Ushobora kwibaza uti byagenze bite? Njye ndi Esther niyo Mutabazi, iyi ni Esther Official TV. Reka dutangire. Uwo mugabo Nyangara yariho ku ngoma ya Yuhi Mazimpaka, ari umugaragu we, akagira abagore n'abana benshi n'imikumbi y'amatungo. Bukeye ngo mu Rwanda hatera indwara yitwa ruhaha, yica inka nyinshi cyane. Nyangara abonye inka ze zifashwe n'iyo ndwara ya ruhaha zipfa umusubirizo, akajya azigura imyenda, amasuka, ihene n'abahinzi. Abonye hasigaye ingerere, ajya kwa Mazimpaka ku ijuru rya Kamonyi, ajya kumubikira ko inka ze zashize. Nuko Nyangara arazinduka no ku ijuru, asanga Mazimpaka yagiye kuhira inka ku ibuga ryari hagati ya Kamonyi na Gihinga. Arakomeza amusangayo, bararamukanya. Mazimpaka amubaza amahoro yo ku Mayaga. Nyangara ati ntayo, reka nta mahoro, inka z'Amayaga zamazwe n'indwara ya ruhaha. Mazimpaka ati si Amayaga yonyine, ati natwe nuko. Amwereka inka ye y'indatwa yitwaga Nyagahoza, ati nturebe uko imeze? Nyangara ati koko imeze nabi, kandi ibaye kuriya ntibigikize. Yungamo ati kandi nanjye nari naje kukubikira ko inka zanjye zashize, sigaye nifumbase. Baruhira inka zikutse bajyana imuhira. Bakiri mu nzira Nyangara aramubwira ati nazinduwe no kukubikira inka zawe, none ejo nzataha njye guhamba izisigaye. Ntuzi ko ari uguhamba kuko ntizikibona n'abazigura. Mu gitondo aje gusezera asanga ya nka Nyagahoza yapfuye. Mazimpaka yayunamiye mu kababaro kenshi. Nyangara atinya gusezera arasiba. Ubwo Mazimpaka ahamagara abambogo abaha Nyagahoza, bajyana inyama ngo bazamwishyure abahinzi. Nyagahoza imaze kugurwa, Nyangara abona gusezera, uti ndagiye ndamira iby'iwanjye bicika. Asubira iwe Ikibirizi. Agezeyo asanga inka ye y'imbyeyi yapfuye, arayibungira mu Banyamayaga, barayanga kuko bari barahaze inyama z'inka zishwe na ruhaha. Inyama arazibika. Bukeye abona abana benshi baturutse i Mutende wa Gasoro bajya gusenya inkwi. Ababaza iwabo bati iwacu ni i Mutende wa Gasoro. Nyangara ati uwabaguriza inyama mukazamuhingira mwabyemera? Ubwo kwari ukubashuka kugira ngo azabone urwiyenzo rwo kwishyuza ababyeyi babo mu mwanya w'abana, kuko ngo umwana arya inkware nyina akarya moya. Abana barishima bati jya kuziduha. Nyangara arabajyana, arazibagabanya, arabahambirira, barataha. Bageze iwabo ababyeyi bababaza aho bavanye izo nyama. Abana bati tuzigurirwa na Nyangara w'Ikibirizi ngo tuzamuhingire. Iwabo bati muzamuhingira mu buhe buryo ko mutaramenya guhinga? Boyayo bararya baracwedeka. Ngo haceho iminsi, Nyangara ajya i Mutende kubaririza iwabo w'ababana ngo bamwishyure. Aragenda arabaririza, arahamenya, arababona, arabateranya, arabishyuza. Base bati ngaho bajyane ubahe amasuka baguhingire. Abana bumvise base babatanze ngo bajye guhingira Nyangara, baraturika bararira. Nyangara arabashorera, bagenda barira inzira yose, bagera Ikibirizi bahogoye. Bamaze kugerayo, abapfasoni n'ababyeyi babaza Nyangara bati aba bana wabajije iki? Undi ati nabavanye iwabo ngo baze banyishyure inka yanjye bariye, baza barira inzira yose. Ababyeyi baramutwama bati bareke bagende, ibyo ni ubugome, batamarira yabo arakwishyuye. Nyangara arabareka barataha, ariko bagenda bakirira. Biba bityo inkomoko y'iyo bumvise umwana urizwa n'ubusa agahogora bati arishyura inka ya Nyangara. Ndetse n'abagore babibagerekaho, kuko ubwo Nyangara yajyanaga abana babo barira, na ba nyina basigaye barira yo kwarika, ubw'agahinda bategaga n'urubyaro rwabo rutwawe na Nyangara. Ya nka ya Mazimpaka nayo rero abambogo bariye bakomeza kuyishyura bamuhingira ku ijuru rya Kamonyi. Amaze no gutanga babashyira urugo rw'umuterekero rukabamo umuja, abambogo bakamuhingira. Byagejeje mu mwaka w'1927 bigarukiraho. Umuja Nyangore wari muri urwo rugo rw'umuterekero wa Mazimpaka amaze kurongorwa n'umuhungu witwa Kabarisa wo mu Marangara, bitewe n'ubukirisitu niho urugo rwo ku ijuru rwagarukiye. Abambogo barekeraho kwishyura Nyagahoza, ariko nabyo biracyibukwa. Iyo babonye umuntu ukoreshwa agahato kataretsa baravuga ngo aracyishyura Nyagahoza, naho abana bo baracyishyura inka ya Nyangara kugeza ku mpera y'isi. Njye nari Esther Niyo Mutabazi, iyi ni Esther Official TV, ndabashimiye.